ushira amanga ntakubwiye aho uri ndakibaza ese wibuka uko twabanaga. Hello guys, welcome to Tech, umuyoboro w'ikoranabuhanga wa mbere mu Rwanda. Uyu munsi nje kubereka uburyo ushobora gukora indirimbo ukoresheje telefone yawe wifashishije ndetse na AI. Ndagusaba kureba iyi video kuva itangiye kugeza irangiye kugira ngo ubashe gusobanukirwa neza ko ushobora gukora indirimbo yawe yuzuye ukoresheje telefone yawe gusa hamwe na AI. Nta studio, nta bikoresho birenze, ni wowe, telefone yawe n'ubwenge buhangano. Niba ushaka gutangira urugendo rwawe rwa muzika utarinze gushora amafaranga menshi, wumva neza iyi video uyirebe kuva itangiye kugeza irangiye. Mbere yuko dutangira ndabakire rero kuri Tech, niba dusanzwe tubana ngo uhaye ikaze, kandi nanone niba uri mushyashya hano ndagusaba ukande subscribe, ukande like kuri iyi video kugira ngo utazajya ucikwa na tech tutorial tubagezaho hano kuri Tech. Let's go, mwizere ko wamaze gukanda subscribe. Aha, indirimbo yacu rero kugira ngo tuyitangire, uraza ufungure chat GPT yawe. Aha noneho wandike prompt nziza, wandike izina ry'indirimbo ushaka gukora. Bwira ati nkorera indirimbo yitwa nzagukumbura. Noneho kugira ngo iyi chat GPT ije kubasha kuguhereza script y'iyo ndirimbo urayisobanurira neza. Noneho ngiye kuyibwira ngo ushyiremo injyana ya tempo, ushyiremo injyana aha twabyishe, dusubire inyuma gato. Injyana ya tempo aha urabona ko iyo wavuze tempo ubundi iba ari injyana nyine irimo ingoma ibyinitse. Aha noneho dusacinge. Aha noneho barambwiye ngo dore indirimbo yitwa nzagukumbura, nashyizemo injyana ya tempo iryoshye ifite akanye, injyana n'indirimbo z'urukundo zo kubyina buhoro buhoro. Aha noneho hano urabona ko baduhaye igitero. Aha wabura baduhaye ni chorus, baduha verse 2, baduha bridge, baduha chorus repeat. Hano rero urabona ko chat GPT yaje ikwandikira ibintu byose by'indirimbo yawe ugiye gukora. Niyo mpamvu noneho ibi tugiye kuza hano, ibi ngibi byose tubikureho, bino biri hano hepfo. Ibi biri hano hepfo byose manuyemo fresh, tugiye kuza tubikuremo. Ariko mbere na mbere uraza ukanda hano handitse copy. Aha kugira ngo mutaza kwibeshya, reka mabereke neza. Aha ngaha handitse copy, aha ubikuremo. Noneho uze hano winjire muri application yawe, iyi ngiyi ya Suno AI, ino ya Suno AI. Aha winjiremo. Aha utegereze, niba tugeranye aha ngaha nizere ko wamaze gukora subscribe. Nshimira abantu mwese mugeze muri 760 mwamaze gukora subscribe kuri Tech. Mbibutsa ko rwose hano muzajya mubona ibintu byiza kandi by'ingirakamaro. Aha dutegereze Suno AI rero ifunguke. Mu gihe rero tuyitegereje, niba ari ubwa mbere nakwakire naguhaye ikaze, kandi noneho dusanzwe tubana ikaze hano kuno muyoboro w'ikoranabuhanga wa mbere mu Rwanda. Aha murabibona neza ko Suno AI yafungutse. Noneho twebwe turaza dukirike hano, ahangaha handitse akamenyetso ka plus. Aha ukigera ahangaha noneho uraza ukirike ahangaha handitse kuri custom. Ahangaha uze uhafungure, noneho uze ukirike naha urebe uburyo bwa free custom. Turaza tuhafungure n'ahangaha uze ukirike kuri kano ka kabiri hariho agashimo. Aha noneho uze wemeze hano gushyiramo prompt rero uraza upastingemo bya bindi twakopiye.
aha uze ujye aho bisoreza. Noneho hano aho ino script yacu isoreza urabona ko ari ahangaha. Noneho tugiye gusiba bino tudakeneye kugira ngo AI yacu itaza kubicuranga. Aha tubisibe bino byo hepfo udakeneye, uraza ubisibe ko bimwe byo hepfo tumaze kubisiba. Noneho urazamura ujye na ruguru, ujye ruguru uhere ahangaha n'ibi ngibi byose ubisibe biri hano hejuru kugira ngo bitaza kutubangamira, AI ikaba yabiririmba. Reka byose nze mbisibe. Byose namaze kubisiba. Noneho uraza uzamuke urebe hano hantu handitse title. Hano hantu handitse title. Indirimbo yacu yitwa Nzagukumbura. Uze ukande hano handitse create. Create aba ariho uze ukande. Dukande kuri create. Nukanda kuri create rero uraba utegereze gatoya. Urabona ko rero indirimbo yacu irimo yicreatinga rwose. Urabona indirimbo yacu iri kwicreatinga gakeya. Utegereze gake. Indirimbo yacu murayibona bita Nzagukumbura nk'uko nabibabwiye. Murabona ko zamaze kwikora hano ari ebyiri. Noneho wowe uzaza uhitemo indirimbo imwe. Reka dukine iyi ndirimbo. Tuyikine ino ndirimbo. Dutegereze gatoya. Wagiye utambiye amagambo shiramanga nakubwiye ahuri ndakibaza ese wibuka uko twabanaga niyo bije sinyagira amahoro umutima wanjye uragukumbura. Nizere ko iya mbere mwayumvise. Reka nze nshyiremo n'iya kabiri. Shiramanga nakubwiye ahuri ndakibaza ese wibuka uko twabanaga iyo bije sinyagira amahoro sirikana ko nigeze. Nizera ko indirimbo zose rero mwamaze kubyumva uburyo hano zikorwa. Nawe rero ubu waba umuhanzi, ibibazo byose ufite nizera ko hano kuri Tech umuyoboro w'ikoranabuhanga bimaze gukemuka. Rero nizera niba bamaze gukanda subscribe kugira ngo tuzabane muri video z'ubutaha. Nzabereka uburyo ushobora kuzajya ukoresha interinete y'ubuntu. Ciao rero, naho ku cyumweru mbereka uburyo bino bintu byose bikorwa. Let's go.